ni mu gishanga cya Gako mu murenge wa Muhondo akarere ka Gakenye. Abaturage bahinga muri iki gishanga bashinje umugore witwa Mukangwabije Therese bavuga ko ari mushiki w'abakomeye kuba nyirabayazana w'igihombo bamazemo imyaka irenga 7 ngo yababwiye ko bahinga igihingwa cya geranium kuva icyo gihe kugeza magingwa ya iki gihingwa cyaheze mu mirima. Ni mu gihe iki gishanga cyari gicumbi cy'umusaruro w'ibihingwa wohererezwaga hirya no hino mu gihugu. Niko biri ibi bishanga bya by'imiryango ahiyo gahunda mbere n'umundi ha duhaze duhinga ibigori mu buryo bwo kwiteza imbere kugira ngo birukanye bibijumba noneho habaho guhinga ibigori batugiriye inama babidushishikariza ibigori turabihinga biradutunga bamaze kubona biduteje imbere barabihagarika ngo rikabatereje niyo mu ngo ni mihumuro ngo bazajya baduha ngo ikiro kwijana turabihinga dushyizeho umwete noneho ubwo twagombaga dusarurira amezi 3 tugasarura tukagurirwa ngo kiri 100 ibyo byabayeho noneho dutegereza yuko baza kutugurira bisazira mu murima bakatubwira ngo nta uruganda ntiruruhakwa ituri noneho ibyo bivaho noneho twongera kubyogo kubikera kubibagarira noneho nyuma y'amezi 3 ubwo byumiyemo imirimo iragenda imera mu rwiri abantu bakaza kwiyahirira ubwatsi tugira ikibazo ubwo nyuma birakomeza biguma ngo ntagomba kubihangara haza kuza iki kintu iyi ndwara ya corona abantu bate ko abantu baheze mu rugo tukazwa icyo dukora bamwe baraza biyahuramo barahinga pe barahinga ubuyobozi baraza kuduhagarika turanga none tumaze kwanga abantu barejeje muri uwo mwaka wa corona yaje bareza nibwo nanone bene uruganda baje kutubwira ngo kuki twibasiye ibishanga byawo turakoze ibyatsi twabihinga ubwo rero ibyo batubwiye gukora byose byatubera ibihombo ntacyo twungutse icyo gihe tusarira icyo gihe mu mirima yanjye yose mfite ni 30,000 mu gihe abaturage b'inaha babivuga nawe mfite umwana washoraga urutoryi tugasuka hariya imodoka zikaza gutwara intoryi agakeba amafaranga 200,000 abana bakiga muri make nta kibazo twari dufite hashira imyaka 7 nta kintu bari kuduha nta kintu turi kubona iki gishanga cyose cyarabaye umushiki nuko rero hashize imyaka 7 ubwo nyuma yaho nibwo abaturage biyahuyemo barahinga nari umuhinzi ntangarugiye w'igihingwa cya geranium bakikizana batubwira ko ari cyo giye kuduteza imbere urebe imyaka 7 igihe twatangiye igihingwa kugeza n'uyu munsi tubona ibintu byose ari amanyanga tubishingukamo ishanga nta kintu cyinjiza baje badusansibiriza uriya mudamu wari ugishinzwe ni mushiki ngo wa minisitiri w'intebe yitwa Mukangwabije Therese aba bahinzi bongeraho ko bababazwa nuko iki kibazo bakibwira ubuyobozi bwite bw'akarere aho kubakemurira iki kibazo mu bukakirengagiza bigaragara ko batinya uyu mukango wabishe Teresa bitewe n'ingufu afite ari nayo mpamvu iki kibazo cyabo kidakemuka akarengane icyo gashingiyeho nuko nyirukubihinga hari se n'uwo bakorana ngo nuvuga rikijyana ubwo rero sinzi ariko nibwo rero niyo mpamvu twebwe tuvuga ibyacu bigapfugusa ntibyumbwe nuko batinya bene byo bo hejuru twavuga bigapfugusa ubundi twagiye tukwatiwe ariko abantu ko bavugira kuri radiyo kubw'akarengane kabo twebwe twabuze n'abantu badutungura ngo babaze twifuje kumenya icyo Mukangwabije Teresa nyiri uru ruganda rwari rwarateganyirijwe gutunganya iki gihingwa cya geraniyumu kugira ngo avuge ku bijyanye n'icyo abaturage bavuga ko yabateje igihombo yitwaje cyari cyo kuva kwa kabiri tumuhamagara kuri telefone yigendanwa atitaba twamwoherereje n'ubutumwa ntiyabusubiza ari nabwo twanyarukiye ku biro by'akarere ka Gakenke kureba niba ubuyobozi buzi iki kibazo umuyobozi wako Nizeyimana Jean Marie Vianney avuga ko iki kibazo batari bakizi ku bijyanye n'uko baterwa ubwoba yabasabye ko bagana inzego zikabafasha nubwo uyu muyobozi avuga ibi abaturage bavuga ko baza kubirukana muri iki gishanga iyo bagiye guhingamo indi myaka ngo kenshi bahinga biba ariko niba hari ikindi kibazo cy'abantu babateye ubwoba inzego zirahari tubafashe nubwo banyura mu nzego zose zimeze zitariko icyo twumva nuko abaturage bakwiye kuba bafashwa kandi uburenganzira busesuye bw'umuturage bugomba kubahirizwa nta muturage n'umwe wigeze aduha icyo kibazo iki gihingwa cya geranium gikorwamo imibavu umushongi wacyo ariwo wagombaga gutunganyirizwa muri uru ruganda wari koherezwa hanze y'igihugu Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Gakenye mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda Yeah.
kuraka kanya bira bintu birakabije rwose aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Ntyazo niho umunyamakuru BTN TV yerekeje kamera maze ahasanga inkuru y'incamugongo inkuru iteye agahinda iyo umugabo afashe umwanzuro ugayitse maze agatemagura umugore bashakanye akamutemesha umuhoro kugeza agahanga kaguye hasi ikarangira asize ubuzima uyu mugabo wakoze amarorerwa witwa Ndahayo Yohana yari yarashakanye n'uyu nyakwigendera witwa Hilaria ariko bari bamaze iminsi bafitanye amakimbirane gusa ariko bari baraje guhabwa gatanya baza gutandukana nibwo umuhesha w'inkiko yari yaje kubagabanya imitungo ariko uyu mugabo yanga kunyurwa n'icyemezo umuhesha w'inkiko w'umugabo yari yafashe maze aribeta ajya gushaka umuhoro ajya kutyazisha kuri Ponceze nibwo baje kuza kujya mu kabari bagiye kwiyakira mu masaha nimugoroba aho bari bari kumwe n'uyu muhesha w'inkiko nibwo uyu mugabo yaje guca inyuma maze ajya kuzana wa muhoro yari yatyaje ahamagara uyu mugore ngo amubwire ngo azamubwire uyu mugore yaje kujya kumwitaba ashiduka umugabo yatangiye kumutemagura amaboko biza kurangiramo kataguye ijosi abaturage baza kubona gahanga kagwa hasi kama kuri ufite nuko yahise abwira barumani genda muzanire fanta ya store arayizana umujya kipfundura barumana asubira mu kazi ayitereka uruhande rwabo yicaye nabandi bantu bari bari kwiyakira benshi uruhande rwabo umugabo atangiye kwataka umugore amukubita ishyi abantu barahaguruka kuko bari barabaturage bari baremye isoko batarabina bari babicaye uruhande barahagurutse bagiye kubwira abantu bari hirya muri karakabari ko hirya mu tuzu hirya umugabo abaza we ntibari umuhoro yaratarawuzamura bakicayeho muhora barawuzamuye umudamu asa nk'umanika akaboko ati wambabariye ko ibyacu babikemuye urambaza ikindi kihe amanitse akaboko arabanza aragatema atemye akaboko abona ntibihagije ahita anyuza mu ndi muhoro muhano mu kanwa muhano hagati abona nabyo ntibihagije arongera atema n'undi muhoro muhano mu izosi wa gatatu abona nabyo ntibimunyuze aramwonamisha atema n'undi muhoro hano mu irugo wo kumurangiza niwo wahise umwica bya burundu kabije cyane kuba umuntu basigaye bamukeba nk'iyi iki kintu mudukoreye ubuvugizi nimba umuntu muri ino minsi asigaye akebwa nk'inka bakamufata bagakerera none ejo umuntu akavuga ngo ejo n'ubundi ngo bazamufunga imyaka itatu ngo aze ngo arera abantu ese azaba barera yabagize impfubyi yumva byishimiye ibyo bintu mu bidukorere ubuvugizi uyu mugabo ngakimara gukora aya mahano abaturage batuye muri uyu murenge wa Ntyazo bagize ubwoba bwo kujya kumufata kuko ngo babona agahindanya amaraso benshi bakagira ubwoba bwo kumufata aho bavugaga yuko ngo bari bafite ubwoba yuko nawe aza kubagirira nabi nyamara baje gushirika ubwoba uyu mugabo ngashaka kugerageza kwirukanka abaturage bakomeza kugenda bamwirukankana biza kurangira bamufashe maze bamushyikiriza inzego z'umutekano mu gahinda kenshi aba baturage bababajwe n'iyi nkuru y'uyu mugabo yiciye umugore we kugeza mu kasi ijosi aho abaturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo byabateye ihungabana rikomeye cyane gusa ariko nanone bagakomeza kugenda batunga agatoki inzego z'ibanze zo muri aka gace kudakemura ibibazo nk'ibi birimo amakimbirane ngahubwo usanga baje gutabara bapfuye kandi bagakwiye gutabara bakiri bazima aho bavuga yuko ngo batunga agatoki inzego z'ibanze zikomeje kugenda zihishira bene aya makuru aho abaturage bakomeje kwicana umunsi ku munsi kandi ngo abayobozi bo mu nzego z'ibanze usanga babaza aya makimbirane ari mu miryango itandukanye ikintu cyane yagahinda ni kimwe uburyo cy'umugabo agira gutya kirengagiza igihe yaba yarabanye n'umugore we mu mahoro agaterwa n'umudayimoni umuteza kwica umugore we ntabwo numva ko umuntu ashobora niba n'inka barayica bagambiriye kurya inyama ese umugore bamushyira kuri shitingi bakarya nk'abo bana yamaze kugira impfubyi mu by'ukuri
ubwo abana bazaba gute ndi kureba igise cyanye na uwo mugore ngafata umwanzuro mvuga ngo iyamba byashoboka ngo uwo mugabo mu mwicira hotere batumenye ko nawe atakiriho abana barerwe bupfuye birangira ngabo nzima Donat ni umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Ntyazo aganira na BTN TV avuga yuko ngo uyu mugabo yamaze gutabwa muri yombi yaciye ahantu abantu babone yaciye hepfo yabo arabatungura basanga aho ngaho abatunguye ahita ate mu mugore we birumvikana rero umuhesha w'inkiko w'umuga niwe wese utabaza abaturage n'ubuyobozi duhita twirukanka tugerayo ariko dusanga nyine yamaze kumwica burundu ndetse yanirutse ariko kuko twaje tubimenya twaratangatanze tuhita tumufata tumuta muri yombi icyo cyifuzo cyabo natwe nk'ubuyobozi turacyifuza turaza gukora n'inzego zibishinzwe tusabe nimba bishoboka ko yaburanishirizwa hakozwe icyaha kugira ngo mu by'ukuri bibere isomo n'abandi baturage baba bafite ibitekerezo nk'ibyo ubu munyamakuru BTN TV mu ntara y'Amajyepfo muri uku kwezi akoze inkuru zigera kurenye z'abantu bakomeje kugenda bica abandi ariko bishingiye ku mitungo gusa ariko ukaba wakibaza icyo abakiri gutera impfu nk'izi muri intara y'Amajyepfo gusa abaturage ariko bagatunga agatoki inzego zibanze kudakemura amakimbirane hakiri kare ahubwo ngo bakaza gutabara uwapfuye kandi bagakwiye gutabara ukiri muzima nyakwigendera Hirari yitabye Imana asize abana batatu yabyaranye n'uyu mugabo wamwishe Ndahayo Donat iyi ni BTN TV ngindi Mahoro Samson ahandi mu murenge wa Ntyazo aha ni mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo.